Mani ma people, it's your boy Ken, the city hunter. Reka nizere kumumeze neza kandi mukomeje kugira ibi byiza cyane. Afro News TV online YouTube channel as usual. Uko mamubizi nyine ibintu yabigenda bimeze neza cyane. Ku nkuru zigiye zitandukanye, ku nkuru tugenda tubagezaho amadokumenteri n'ibiki byinshi cyane bigiye bitandukanye, tugenda tubagezaho imvumbura amatsiko nyine y'ibintu nyine ugenda wibaza umunota ku munota uko bikeye nuko bwije. Kuri Afro News rero turacyari kubona Fastnet nyine ni 4G ni company icuruza 4G internet ikora neza kandi yihuta cyane inahendutse hano mu Rwanda. Kuri uyu munsi wa none rero bakubwira ko Fastnet igura amafaranga 5400 bakaguhereza jiga 10 zimara ukwezi kose, bakaguhereza n'amafaranga 500 ya bonus nk'impano mu gihe umaze kugura iyo internet. Wagura jiga ziri hejuri y'10 ukabasha kugira gute, ukabasha kubona jiga imwe ya bonus ukabasha kubona n'amafaranga 1000 kuri SIM card ya. Kuri uyu munsi wa none rero ikintu ngiye kugana cyangwa se tugiye kuganira, ushobora kuba wibaza nange nibaza, uribaza uti ese ko tubona abasirikare b'u Rwanda ukajya kubona ukabona hari umuntu ufite utunyenyeri tubiri, ufite uturongo tubiri, ufite amavi, ufite iki cyangwa se ukabona wenda rimwe na rimwe hari n'udafite na kamwe, biriya nibyo tugiye kuganira. Ara n'amapeti cyangwa se ni birango byaki bya gisirikare cyangwa se by'ingabo z'igihugu RDF. Ubu rero kano kanya ngiye kugusobanurira buri kirango uko cyitwa, buri kirango uko cyitwa n'umuntu cyambara iryo peti bamwita nde, umuntu wambara kino kirango bamwita nde, wambara kino kirango bamwita nde. So mu gisirikare cy'u Rwanda rero harimo amapeti cyangwa se harimo amapeti ubundi ni 16 zihabwa abasirikare babaragikoreye barikoreye kuko nyine bigira gute byinaje kugira abaguhereza ipeti, nuko nyine my friend waragize gute uba warabikoreye. Ni byinshi bigenerwa abasirikare bahabwa amapeti, gusa iby'ingenzi harimo kugaragaza ubunyamwuga mu kazi kawe. Of course ni akazi wundi mu kazi kawe, kurangwa n'ikinyabupfura ndetse no gukora ibikorwa by'inashikwiga biheshishe mu gisirikare n'igihugu muri rusange. Amapeti y'ingabo z'u Rwanda ari mu byiciro bibiri, ariko buri cyiciro nacyo kikagenda kigira gute kibamo ibindi byiciro bitatu. Bivuze ngo ibyiciro bikuru, ibyiciro bikuru birimo abasirikare bo mu rwego rw'abofisi officers, murakubyumva, ndetse n'ibyiciro byo mu rwego rw'abatari abofisiye. Urabyumva, abasirikare batari abofisi bafite batari abofisi amapeti yabo abagaragara mu buso bw'ibara ry'umukara, mu gihe abofisiye bo mu mapeti yabo aba agaragara mu buso bw'icyatsi cy'ibara rya gisirikari bakunda kwita verte militaire. Twagiye yaman kwibutsa ko ni Afro News TV, ni online YouTube channel. Ibirango by'impeta z'abasirikari b'abofisiye biba byiganjemo inyenyeri zitandukanywa bitewe n'urwego umusirikare agize gute n'urwego rw'umusirikari ariho, ikirangantego cy'u Rwanda ndetse n'ibishushanyo by'intwaro abofisiye bahera ku ipeti. Abofisiye nyine undiva abofisiye officers bahera ku ipeti rya second lieutenant kugeza ku rya general, ari naryo riruta ayandi abatari abofisiye, bagahera ku ipeti rya koporo rito kuruta ayandi mu gisirikare cy'u Rwanda kugeza ku ipeti ya warrant office. So ndagenda bikubwira muri buno buryo ndahera reka mpere ku ipeti rya mbere, kamere ku ipeti rya mbere. So ku ipeti rya mbere riba mu gisirikare cy'u Rwanda cyangwa se abasirikare b'u Rwanda, abasirikare b'u Rwanda nyine abagomba kuba afite ni ipeti byitwa koporo cyangwa se mu bamyumva babyita ngo ni bakaporali. Koporo ni ryo peti rya mbere, niyo peti rya mbere umusirikare nyiryo riba mu gisirikare cy'u Rwanda, ariko naryo nyine uba wararikore nkuko nabibabwiye. Umuntu rero uzabona yambaye rino peti, ubwo peti rya koporo ni hano muzabona yambaye akantu hano ku rutugu gafite V eshatu,
vi eshatu z'umuho vi ebyiri plito vi ebyiri cyangwa se va ebyiri z'umuhondo uwo ngo nyine ujyumenya yuko ari caporal cyangwa se afite ipeti rya koporo. Ku mwanya wa kabiri twasanga ipeti rya sergeant. Sergeant urugero wamenya sergeant Robert ni umuhanzi mwagiye mumenya ura yari sergeant. Ba sergeant rero bambara vi eshatu ziri kuka ziri kwibara ry'iki ziri kwibara ry'umukara. Rabyumva bari ababita ba sergeant. Noneho abo sergeant akakurikira staff sergeant. Staff sergeant nijya peti rya gatatu. Uyu staff sergeant abafite vi eshatu z'umuhondo afite n'inyenyeri imwe. Ubwo abagize gute abari staff sergeant. Ipeti rya kane riba mu gisirikare cyangwa se riba muri RDF ni peti ryitwa sergeant major. Uyu sergeant major abayambaye akantu k'umukara gashushanyijeho ipeti gashushanyijeho akarongo kamwe kari mu ibara ry'iki kari mu ibara ry'umuhondo. Ibyo niyo peti rya kane. Ku peti rya gatatu dusanga warrant officer, second warrant officer. Uri kubyumva abafite rero abafite utunoza abafite abafite uturongo tubiri of course abafite uturongo tubiri then uturongo tubiri tw'umuhondo tuba turi hanehe ku rutugu ku ntugu ziwe nyine niho tuno turi niho nyine rino peti rye ribagize gute no ripeti rye bari hari ushobora kubabona hirya no hino ukamubona nyine yambaye peti ri uturongo tubiri tw'umuhondo uwo ngo nyine ujye umenya yuko ari sergeant ari warrant officer too second warrant. Noneho harubona nono afite uturongo dutatu tw'umuhondo uwo ngo abari warrant officer 1. Nizere ko murimo murabyumva. Ubwo turi ku ipeti rya kangi ipeti rya gatandatu nyine murababona. So noneho ubona bariya bambaye inyenyeri kabone umuntu yambaye inyenyeri imwe ku rutugu ukibaza uti se uriya muntu yambaye inyenyeri mu gisirikare ni afande witwa nde. Ni afande bita second lieutenant cyangwa se second lieutenant cyangwa se ni second lieutenant muzamubona nyine hariya aba yambaye akanyenyeri kamwe ari ku ntugu ze zombi nawe ni afande. Noneho tugende ku mwanya wa munani peti giri ku mwanya wa munani ni peti rya lieutenant cyangwa se lieutenant abafite inyenyeri ebyiri hari ku rutugu ku ntugu zombi. Then ku mwanya wa cyenda dusangaho captain ni abantu twese turabazi ntekereza ko ringera ari peti buri muntu wese abantu abenshi cyane bazi captain rero we abafite inyenyeri eshatu ara nyine ku ntugu ziwe uwo nguwo ni afande captain. So twagiye nyuma ya captain rero haza ku mwanya wa 10 tuhasanga uwo bita major cyangwa se major abafite ku rutugu rwe ikirangantego cy'u Rwanda ikirangantego cy'igihugu abagifite hehe abagifite ahangaha ku bitugu byiwe uwo ngo nyine abari major. So iyo uvuye kuri major rero uhita ujya kuwo bita lieutenant colonel cyangwa se lieutenant colonel abafite inyenyeri imwe yamara kugira inyenyeri imwe akagira n'ikirangantego byose babigize gute byose biba bihehe biba biri ku rutugu rwiwe. Aho ngaho nyine turi ku ipeti rya 11 none ku ipeti rya 12 ari ryo colonel duvanga cyangwa se wenda mujya mubyumva abantu bavuga ngo ni furukano rero abafite inyenyeri ebyiri afite n'ikirangantego nyine n'ikirangantego cy'igihugu wenda abenshi bakunda kuvuga ngo afite inyenyeri ebyiri ngo ni gihanga ngira ngo twese niko dukunda kubivuga ariko nyine kirane kirangantego cy'iki cy'igihugu abari full colonel. So remember yuko furukano wenda muzajya mubibona abafite ziranyenyeri ebyiri afite n'igihanga hari n'utuntu tubiri twese tuzi cyangwa se twese dukunda kuvuga afite ngo ibiroko tw'umutuku tuba tugize gute tuba turi hano kukora y'umwenda bagize gute y'umwenda abayambaye. Rero nuzamubona yambaye inyenyeri ebyiri afite n'igihanga ntuzire gurashidikanya ugire gute uzahita umwita yuko ari colonel cyangwa se ari furukano ari colonel wujuje byose. So
twagiye ku mwanya wa 13 tuhasanga aho bita ngo ni ba brigadier general cyangwa se brigadier general. Uyu brigadier general abafite brigadier general abafite inyenye abafite nuvanga abafite intwaro ebyiri zisobekeranye, akagira inyenyeri, akagira niki, akagira nyine n'ikirangantego cyangwa se ibyo twenda twese dukunda kwita ngo ni igihanga, ariko nyine ubita brigadier general cyangwa se brigadier general abagize gute ni gutyo aba ameze. Abafite nyine inkote ebyiri, afite inyenyeri imwe, afite niki, afite n'igihanga cyangwa se ni kiranga ntego cy'igihugu. So kumwanya wa 14 duhasanga Major General cyangwa se Major General. Major General ahangaha tuhasanga Major General abafite inkota, afite intwaro ebyiri, afite inyenyeri ebyiri, afite niki n'ikirangantego cy'igihugu. Nuzamubona rero uzahita umenya yuko uriya ari General Major cyangwa se Major General, abafite inyenyeri ebyiri, igihanga na ziriya nkota ziba zigize gute, ziba zisobekeranye na twa tuntu nababwiye tuba turi hehe, tuba turi hano kunuza hano kukora tw'umutuku cyangwa se twese twakuze twita ngo niki, ngo ni ibiroko. So tugende ku mwanya wa 15. Ku mwanya wa 15 nibyo peti ribanziriza irya nyuma hano mu gihugu cy'u Rwanda, turisangana umuntu ubufite za nkota nkuko nabibabwiye zisobekeranye, akagira inyenyeri eshatu, yamara kugira inyenyeri eshatu akagira n'ikirangantego, uwo ngo niwo bita lieutenant general. Ni lieutenant general, uyu aba ari umuntu ukomeye, my friend, aba ari umuntu ukomeye ku rwego rwo hejuru ku buryo buteye ubwoba. Abangaba nibusanga baba ari abagabo b'ingabo zirwanira mu kirere, zirwanira ku butaka, nibusanga nyine aba ari abantu nyine bakomeye cyane ku rwego rwo hejuru rw'abantu ngabo b'ingabo, wenda ibintu nk'ibyo nyine byinshi cyane. Ariko nyine nuzajya umubona afite inyenyeri eshatu, wenda nk'urugero nakubwira ubu ngubu ku buntu wenda muzi cyane General Mbaraka Muganga, buriya ni lieutenant, ni lieutenant, ni lieutenant General Mbaraka Muganga. So ku mwanya wa nyuma rero ariko ku mwanya wa 16 mu mapeti hano mu Rwanda wacu dufite, tuhasanga full general, nguzumva ngo ni general. Uyu ngu full general biba bitandukanye n'abandi, kuko we ntago uyo bavuze ngo ni full general. Impamvu bavuga ngo ni full general nuko abatari brigadier general, abatari major general, abatari lieutenant general, ahubwo abari full, abari general wenyine, abari general wenyine. Uyu nguyu rero abari umuntu ukomeye, my friend, abari umuntu ukomeye uteye ubwoba. Ntekereza ko hano mu Rwanda dushobora kuba dufite aba full general, abantu bari full general ari bageze nko muri bane gutyo, je pense bageze muri bane. Urugero nababwira hariho nka General James Kabarebe, General Ibingira, General uyu nguyu umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Kazura ni general, hakazaho General uriya Nyamvumba, yes. So ni abagurugero nyine rwabo ngabare ni bafuru general, bafite amapeti nyine, abafite amapeti ari furu. Iriho kabiri ryo peti rya nyuma nyine riba hehe, riba mu gisirikari cy'u Rwanda. By the way, muzajya mubyumva henshi n'abantu bita ba marishari, marishari aba urundi rwego rugeze hejuru, ariko mu Rwanda hano mu Rwanda mu gihugu cyacu aba ba marishari ntago bagize gutana mu gihugu cyacu, aba marishari nta bahaba. So that icyo nakubwira rero ni icyo ngicyo, kugira ngo nyine ejo n'ejo bundi nuhura n'umusirikari ukabona nyine yambaye inyenyeri eshatu utazamwita lieutenant, utazamwita sous-lieutenant, ahubwo uzamwite capitaine, kuko numwita lieutenant ari capitaine uzaba umwubahutse, urabyumva, uzaba umwubahutse. Umuntu numwita general, numwita lieutenant general kandi ari general, uzaba umwubahutse, uzaba ukoze ikosa rikomeye cyane. Kandi n'ubundi tuba tugomba kujya gute, tuba tugomba kubimenya bino birango nk'abanyarwanda. Aba ngaba rero nyine nibo ba ofisi cyangwa se nibyo birango by'abasirikari nyine ba RDF hano mu Rwanda. By the way, nibutsa yuko utagomba kwibagirwa gukora subscribe, udagomba kwibagirwa gukora cyane comment kugira ngo
mukomeze mudushike nyine kubiganira tugenda tubahereza uko bikeye nuko bwije. It's your boy Ken, Afro News TV online YouTube channel. Ciao ciao. I love you guys. I love you so much.